Yes, inshuti zanjye munkunda kandi munkurikirana kuri na Trending TV, nababwiye yuko ntaho nazabageza, nta n'icyo nazabereka. None muri uyu munsi mbazaniye wa mugabo mwakunze cyane, uvuga mu ijwi ry'umusaza Kijyana wacu. Karibu cyane rero kuri na Trending TV. Aha ni byiza cyane, nahageze. Amakuru, amakuru? Amakuru ni meza cyane. Ahandi baravuga ngo reza kuzwa. Ibyo bavuga byose nta kibazo kabisa. Indamutso mu Rwanda zo ni nyinshi, ntabwo wazirangiza. Wazirangiza. Yes. Umeze ute se mu buzima busanzwe? Yameze neza, urabona nta kibazo. Ndi no kubyibuha nkawe, kandi inama uri kumva zo kubyibuha nanjye ndi kuzikurikiza. Yeah. Ya, umeze ute se? Ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe rero hari igihe abantu bumva speech zawe, hari igihe rimwe na rimwe tujya tubona ari nk'ibintu usubiza mu kankiko, rimwe na rimwe bakagira ngo ni ijambo nyakuri ry'umusaza yivugiye, ariko tukaza tugasanga ari wowe. Nta mbogamizi ujya uhura nazo muri ibyo bintu? Aha biriya rero nabyo mbikora mu rwego rwo kurwanira igihugu. Kandi urabizi, iyo uri umusirikare uba iteka uba uzi ko uzapfa. Yes, ubwo nanjye mbikora muri ubwo buryo, ariko imbogamizi nk'abantu wenda baba, ariko mu Rwanda ntabwo njya nzibona, kubera ko Mukankiko nta bantu bamukunda hano. Kandi ibyo avuga atuka u Rwanda, asebya perezida wacu, birumvikana rero ntabwo nta bantu bamushyigikira. Abantu bamushyigikira. Yes. Rimwe na rimwe wajya kugenda ufite bodyguard yijeya, noneho ya bodyguard wayisizeye? Aha kubera ko maze iminsi ndi gushaka uburyo niga ka karate, nabaye mushyize ku ruhande. Kwiga karate ukajya wirwanirira se? Yes, uriya yajyaga atuma tutihuta ahantu. Baduhamagaye ahantu, kubera ko jyewe ubundi amaraso ya RDF andimo. Akurimo. Yes, ugasanga ari kunkerereza. Ndavuga ngo reka mbe muretse, yes. Hari igihe ujya wumva se rimwe na rimwe waba umusirikare cyangwa wakijyamo? Aha ibyo nabyo ni inzozi zanjye kabisa. Nose ubu ntushaje ubundi? Oya, ntabwo ndasaza. Ufite imyaka ingahe? Imyaka yo barayize, buri Munyarwanda wese angenera iyo ashaka, kandi iyo angenera iba ari iyo, yes. Iba ari iyo, kubera ko uwo nigana afite 68. Ubwo rero nawe umpe iyo ushaka. Yes, rero rimwe na rimwe bitewe n'uko ujya usubiramo umusaza, nta mbogamizi ujya uhura nazo, cyangwa ari favori bijya bigufavoriza ku buryo byibura aho yifuza kukubona, cyangwa ku buryo hari ikintu ajya kugenera avuga turangana n'abahungu banjye cyangwa n'abana banjye? Ni ukuvuga ngo nta kintu nyine urabona giturutse pembe ariko uvuga ati umusaza yakuremeye? Aha ni byiza cyane rero. Ku kibazo umbajije, icya mbere ni uko urukumbaza ibibazo byaturisa umuntu umutwe. Urukumbaza ikibazo kimwe ukongera ukabifatanya bikajya kunsaza. Reka rero duhere kuri icyo cyo kuvuga ngo ubufasha. Ubufasha ampa mwese murabuzi. Icya mbere umutekano. Ubwo rero kuri jyewe mbifata nk'ubufasha ampa, nicyo cya mbere. N'ubuyobozi bwiza bingeraho kuko ndi Umunyarwanda. Ubwo ibyo ni bimwe mu bufasha ampa, ariko ntabwo ari jyewe gusa, namwe buriya. Ura twese bitugeraho. Yes. Yes, maze nta mbogamizi ujya uhura nazo, nta bantu mujya muhura mukaba mwabipfa se? Yes, imbogamizi zo ntabwo zabura. Hari abantu rero wagira ngo sinzi mu mitwe yabo uko baba bameze, bakavuga ngo uyu mwana yigana Paul Kagame, bakirengagiza ko mwigana, ahubwo bo bagashaka kumfata bakangereranya nawe, bigatuma bibarakaza kubera urukundo bamukunda. Twahura ugasanga ngo dore kagahungu ngo kakabwa, byo nabyo urumva rero ni imbogamizi. Kaka? Ngo kakabwa. Bajya babivuga. Yes. Icyo gihe ubyitwaramo ute? Ni ukubareba gusa, ukavuga ngo ukabagenera icyiciro cyo kuba barimo, ukavuga niba ari ibishingwe, ni ibyo ngibyo, ubwo birikora kabisa. Ehe. Ikindi rero, Ehe. nka buriya rimwe na rimwe nk'iyo uri mu kabari, si ujya ujyamo se? Mu kabari hari igihe njyamo, nk'uko wenda nawe wigeze kuntumamo akantu, ngera nko kuriya rero njyewe ntabwo njya kwicaramo. Yes, cyangwa nkatambuka, ibintu nk'ibyo. Kwicara mu kabari byo ntabwo njya mbikora, yes. Nawe nabo uri mu bantu bakora visite cyane, basura ibikorwa remezo, ugasura n'utuntu n'iki n'iki. Yes. Biriya bintu buriya ntabwo bikuvuna mu gushoramo n'amatike n'iki n'iki, ugasanga nyine biri mu bintu nabyo bikubangamira? Aha nabyo biri mu bibangama, kuko mbikora ku rwego nka ruriya kubera ko nta bufasha, ariko ubufasha bubonetse urumva nasura no mu nda y'isi nahagera nkagera, kubera ko u Rwanda rufite byinshi cyane byiza, kandi ibyo byiza kubigeraho. Fata kano kantu musukiremo ku mazi yinywere. Yes, amazi yaba akenewe cyane. Aha. Bafite amazi meza. Ariko ni ukuvuga ngo umusaza mujya gutera kimwe, ni uko gusa gusumba. Aha. Pfunduraho. Ndi mugufi cyane, sinzi buriya ibiryo nzajya kugira ngo nisumbureho gato. Oya, niyo wagira utubu ntabwo warengaho. Niyo bakugura akacuro 1000. Keretse ugiye mu Bushinwa, hari ukuntu bafata umuntu hepfo no haruguru bagakora bagutanyura. Oya, kuntanyura byo ntabwo ndi igikeri ngo ntabwo ibyo njyewe wapi. Ubwo wamaze kumvuma ko ntazakura ngo ndenge hano. Ntabwo wapfa kurenga, byagorana. Ehe, nuko uzareba ibyo ari byo. Wajishura akantu kariho hejuru ariko. Gakuye. Reba kandi rero ukureho neza niko. Yes. None se ubu mu buzima busanzwe ukunda kurya iki? Aha, iyo urebye ibiryo nyarwanda, ibijumba. Ngwino ufate telefone nyine. Yes, ibintu nk'ibyo byose ndabikunda. Ehe. Narababwiye mwagakumva. Barababwiye. None se buriya mukanyiko ntabwo araguhamagara? Aha mukanyiko. Gake. Usibye no kumpamagara ntabwo Turabona yashobora no n'iki n'iki iyo yewe mukanyiko ntabwo mujya muvuga? Oya, ntabwo yabona ayo mahirwe yo kuvugana nanjye, ntabwo namuvugisha rwose. Yes. Araguhamagaye gutuka. Ntuka ninjye munyarwanda atinya kurusha abandi, ubundi ntabwo yabitinyuka. Ashobora kuntuka ikaza kumubera intambara atazashobora kurwana. Yes, bikaba umuriro udasanzwe. Babyita kwirahuriraho umuriro. Kwirahuriraho umuriro. Yes. Kabisa. Ehe. None ubangamirwa n'iki nk'iyo uri mu bige? Urabona ko uri umukene, uragura imodoka, uracyatega akamoto nkatwe twese, kandi natwe tugiye gutega moto biratubangamira, ukaba wabaga dore kanaka, dore kanaka. Wowe ntabwo bikubangamira nk'iyo ugiye gutega akamoto bavuga ngo dore wa mugabo wigana umusaza? Aha ni byiza cyane, kubera ko nawe ariyo nzira turimo twese, nawe ukaba uyinyuramo, urabizi ibitubangamira. Wowe ntabwo uruhije byo kuba nafata umuntu hariya ngo mwigishe, mubwire ngo tubangamirwa n'ibi. Wowe urabizi cyane. Hari igihe unabizi kundushya, kubera ko wowe uranabyibushye. Hari igihe ujya no gutega moto bakavuga ngo ntabwo aho 1000 Inda nyami. bakaguca 200, sibyo? Yes, ubwo urumva rero ibitubangamira ni byinshi cyane. Yes. Bya bintu bireseye, niko. Ntabwo biba byoroshye rwose ndari ibintu. Ujya ubona uzisazira? Kwisazira? Ubwo ntabwo nshatse kumenya icyo uvuze. Nyine ujya ubona uzisazira, kuko ariko ukuntu kera bacu bajyaga bareba umwana bakavuga ati tubona uzisazira. Aha, ubu icyo kibazo rero, wowe ujya ubona uzisazira? Byagenda nashaje ariko. Oya, ntabwo ushaje. Kuko wagira ngo urusha imyaka myinshi. Ntabwo nduta cyane. Ubwo buriya sinzi impamvu ukimbajije. Hari igihe uvuze ngo buriya kako karagira hariya gapfe, sinzi ibyo ari byo. Oya, bamwe muravuze ngo azisazira, biterwa n'ibyo dukora n'ibyo tuvuga. Rimwe na rimwe utishwe n'umunwa yicwa n'inda, utishwe n'inda yicwa n'iyo hasi. Yes, ariko ubwo Imana niyo iba yarateguye uko umuntu azapfa. Ntabwo wacira umuntu urubanza ngo Oya. Urupfu turagendana. None rero ubu ngubu urabona ukuntu ibintu bimeze neza kandi ibintu ari wane. Ugira umugore? Aha, ntabwo mufite mu bitekerezo, ariko ntabwo ndamuzana ngo tubane. Ntacyo, dore umugore imbere yawe. Aha, ni byiza cyane. Ubwo mumpaye byo ni byiza. Nzagushimira buriya. Yes. Ehe. Ni ukuvuga ngo rero ubu ngubu ikintu cya mbere kinejeje ku mugezi wanjye. Yes, nanjye ni bimwe binejeje cyane kuba menya umuryango wawe, nkagera iwawe nk'umuntu duhuje umwuga kandi nigiraho byinshi. Yes, nkabona madamu wawe, nkabona na wa muntu wambwiye. Yes. Uyu uriya ni umugore ukuri imbere nyine. Ehe, nibyo, nkabona na rya gare ukunda cyane. Kandi icyiza gihari ni wowe pfiri iwanyu iburasirazuba. Aha, ni byiza cyane. Ubwo araza kunyibwira tuganire. Cyane. N'amahirwe ufite, aracyari isugi ku myaka ya 30 mu mwadeperi. Aha, ni byiza, ubwo ni umunyarwanda. Yes. Noneho umunyarwanda bisobanuye ko ari isugi se? Yes, nibyo cyane. Umuco nyarwanda, amasugi no kuva kera. Aha, niko bimeze. Uzi ko bavuye gushaka isugi ku mukobwa ufite imyaka kuva kuri 15 kuzamura utayibona? Aha, sinzi ibyo rero, ntabwo mbizi yewe aho wabikuye he buriya. Ndazanishije bitewe n'ibyo mbona. Yes, ibyo ubonesha amaso cyangwa ufite ibipimo upimisha ukavuga ngo Ni ukuvuga nyine abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Ubwo ni ukuvuga ngo n'uyu wari umubeshyeye ahari buriya. Bari isugi. Oya, simbizi, kuko yigeze kuvuga ko yajyaga atwara igare, wasanga wenda igare ryaramusugiye. Yes, ibyo nabyo, amagare nayo burya ari muri bya bindi burya Ni amagambo babeshya. Igare zijya gusugura gute? Basigaye bazi n'imigere kurusha abahungu, nabyo biri mu bintu hari basujura, ni kuri kubivuga. Ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe urabona ko iyi myenda iri mu myenda ikuvuna. Kuko urumva uragenda bakagushyiraho bakamushyiraho. Aha, nibyo. Ni ukuvuga ngo hari nk'igihe rero kizaba ngombwa, nk'ubu ngubu uhuye n'umusaza ugeze mu kwihurira, wamusaba iki? Aha, kumusaba byo nkunze kubivuga cyane, ntabwo mbizi kuko. Ibyo kumusaba ni byinshi cyane. Oya, muzahura kandi uzabona ibintu byoroshye. Ubu kuba wicaye kuri na Trending TV mwanahuye. Ni byiza cyane. Ariko kubera icyubahiro afite n'uburyo atinyitse, ngira ngo ushobora kumujya imbere watekereje ngo ndamusaba iki ngiki, wamugera imbere byose bikabura. Urazi ko ihora perezida Yes. nko guhura n'Imana. Nibyo rwose, ntabwo bibeshye cyane. Urumva ko iyo na perezida, ikintu cya mbere umusaba, umwisabira ubwenge. Aha nibyo, usibye no kumusaba arabuduha, nuko bamwe baba bashaka kubwakira. Oya, noneho utekereza nyine kuba buduha bukatugeraho, ariko noneho Tutarahura nawe. Tekereza rero none uhuye nawe rero mwihuriye nyirizina. Iyo mwahuye gusa akagusuhuza, ubwenge uba wabushikiriye, uba wageze ku isoko. Ku isoko. Yes, ukavomaho ibyo ushaka. Yes. Wiyumva ute rero Aha, kuba waragize amahirwe ukaba wigana umusaza, ukaza kubona umusponsor ukujyana iwe, urumva kurya no kunywa niwe? Yes. Akaba ugiye kwiga muri université, ugiye segonderi, ugiye he? Urebye ni segonderi, kuko ni ishuri rimwe nabaga nsigaje kugira ngo nyasoze. Usigaje kugira ngo ubisoze? Six, mu wa gatandatu. Aha. Ubu ni ukuvuga ngo wowe waramubonye. Naramubonye, ariko ni byiza cyane, nabyo ni ibyo gushimira Imana. Kandi kuba gushima cyangwa yaragufashe, ntugire ngo yagufashe kubera ko ari wowe, yagufashe kubera ko abona ufite avenir. Byashoboka nabyo. Aje buri ubunyweye. None se kubera twebwe ntabwo Njyewe ntabwo ari ubwo ngombaho. Ahubwo Njyewe nyita gutomera. Nibagiye kugusomya. Oya, njyewe nyita gutomera. Yes. Ntabwo njyewe nyamakuru, ntabwo nabishobora. Aha njyewe rero nywa gake gake, kuko kugira ngo bitaza kungiraho ingaruka mu mihogo yanjye, amazi nayo araniga. Amazi nayo Kandi araniga. njyewe nta gahunda mfitanye n'urupfu, urumva rero ngomba kurugendera kure, ibiruzana byose nkabyirinda. Ukabyirinda. Yes. Ah. None rero rimwe na rimwe uba wumva ushatse umuryango wabyara abana bangahe? Aha ibyo rero bigenwa n'Imana. Ariko Imana ntabwo ari itera inda. Ariko mu bitekerezo byanjye mba numva babiri, bane gutyo, ibyo ngibyo kabisa. Ku bushobozi ufite? Yes. Rero si biba bihagije ubundi? Ubu nibyo, baba bahagije cyane, ntabwo ari ngombwa ko gushaka izindi nzira. Aha ni byiza cyane. Ni byiza. Uba wumva nawe wabigenza gutyo? Yes. Aha ndi kubona wowe umeze neza cyane. Meze neza, ndashima Imana cyane, ndetse ndashima Imana cyane ubwo mutwe no mu mutima. Niko. Ujya ujya gusenga se? Ndasenga rwose, ndasenga cyane. Kandi ukumva birajyamo? Bikajyamo. Hmm? Bijyamo, nta kibazo rwose. Niba ujya gusenga rero, ukunda Imana, wubaha Imana, ntacyo utazageraho. Yes, ubwo iyo nzira rero ndaje nyikomeze cyane. Niba wakomeza inzira watangiye. Ntucike intege. Si byo se? Nibyo cyane, niba nk'iyo najemo uyu munsi ntabwo nacitse intege, kandi nahuye na byinshi binca intege. Nakubwiye ngo wishyure akamoto, sinzi abantu babitekereza cyane. Oya, sinabitekerezaho, numvaga yuko muri iyo gahunda, muri iyo plan bitarimo. Ntabwo byabura kuko nari nagusuye. Kandi ni na ngombwa kugira ngo umenye ubukene bwanjye, ntabwo njyewe njya mbwihisha, sibyo? Uzi ko nta muntu wabibwira ibyo bintu ngo abyemere. Nta muntu ujya ubyemera rwose. Niyo babonye Nyabugogo hariya ndi kugenda, baravuga ngo "Ah, ngo uriya we yarakize, ngo aba kwa perezida." Niko bavuga. Yes, batazi ko no kurya ari intambara. Ari intambara, yes. Imaze kuba iminota ingahera? 21 igiye kuzura. Yes, ni ukuvuga ngo inshuti zacu mudukunda kandi mudukurikira kuri na Trending TV, umuvandimwe aba yadusuye, ariko turakomeza tuganire mu kanya rwose. Ubu ngubu turabakunda, Imana ijya ibaha umugisha n'akagaruka. Cawu cawu. Sawa sawa.